Major Micombero Yohani Maria ni umwe mu bahoze ari inkoramutima za Perezida Paul Kagame. Nubwo yari afite ipeti rya Majoro, Micombero yabaye umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ingabo za FPR. Hashize umwaka ahunze igihugu, yari amaze imyaka 20 atashyemo, dore ko Micombero yari umwana w'impunzi wavukiye kandi agakurira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, dore ko ababyeyi be bari barahunze u Rwanda muri 59. Major Micombero twahuriye i Brussels mu Bubiligi ku cyicaro cy'umuryango w'ibihugu by'i Burayi, yatotejwe n'ubutegetsi bwa FPR ngo binyuze kuri General Jacques Nziza, ubu wamusimbuye ku mwanya muri Minisiteri y'Ingabo. Ese Major Micombero ni Jacques Nziza yahunze? Yahunze se Perezida Kagame cyangwa se ni FPR? Major Micombero wabaye muri sistemu ya FPR aremeza ko u Rwanda ruhe inkunga ikomeye uriya mutwe w'Abanyekongo M23, ariko akavuga ko atari ku nyungu z'Abanyarwanda, ahubwo ari inyungu z'agatsiko gato kamwe mu bayobozi b'u Rwanda ngo karangajwe imbere na Perezida Paul Kagame. Iyo ntambara yo muri Kongo ikomeje guta ku gasi Abanyekongo, kimwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda bukomeje gutuma Abanyarwanda bahunga urwababyaye, ngo ibyo byose Perezida Kagame agomba kuzabibazwa. Mu gihe ariko hagitegerejwe uko amateka azabibara, Major Micombero arasaba urubyiruko kwanga iyo miyoborere mibi, agira ati "Trop c'est trop", ngo birakabije. Ndetse kuri Major Micombero ngo igihe kigomba kugera ubutegetsi bukumva ko n'abari muri FDL ari abana b'u Rwanda. Major Micombero aremeza kandi ko ibiganiro huriro Nyarwanda Dialogue Interrwande Autonomie Inclusive ari umwe mu miti y'ibibazo by'Abanyarwanda. Urakoze Major Micombero kwemera kuza kuganira na radio tuganire ndetse na Ikondera Info. Major Micombero uri muntu ki? Urakoze, njye nitwa Micombero Jean Marie. Nkaba nari mbere ko mba mu gisirikare nari mfite ipeti rya majoro, nkaba nubatse, mfite abana babiri b'abakobwa, nkaba ntuye mu Bubiligi ubu ngubu. Ubu gisirikare wakigiyemo ryari, wakivuyemo ryari? Gisirikare nakinjiye mu kwezi kwa mbere 1991, nakivuyemo mu kwezi kwa, nahagaritse imirimo y'igisirikare mu kwezi kwa 12 2006, ariko akazi ka gisirikare ngahagarika burundu nyuma y'icyemezo cy'urukiko rwankuraga mu gisirikare mu 2007 mu kwezi kwa 10. Ubwo muri 1991 wanganaga iki kugira ngo ujye mu gisirikare? Donc ubwo nawe wabaye inkotanyi? Ninjiye igisirikare mfite imyaka 27 ngira ngo. Ubwo icyo gihe wari urangije amashuri se? Oya, nahagaritse kaminuza, nigaga mu mategeko ahitwa Lubumbashi muri Congo, nageze umwaka wa gatatu. Ubwo icyo gihe wagiye mu gisirikare uvuye muri Congo cyangwa wabaga mu Rwanda? Navuye mu gisirikare, nagiye mu gisirikare mvuye muri Congo. Niho ababyeyi bawe babaga, niho wavukiye? Njye navukiye muri Congo, ababyeyi banjye baje muri Congo bahunga. Bahunga u Rwanda? Bahunze 59. Muragenda muba muri Congo, niho wakuriye? Congo yihe? Njye navukiye ahantu hitwa Imatenge, ni muri zone ya Barikare. Niga amashuri matoya aho ngaho primaire, ecole secondaire nayo niga aho ngaho kugeza mu mwaka wa kane, mwaka wa gatanu n'uwa gatandatu niga mu seminari Buhimba. Ariko ubwo twavuye aho hantu hitwa Matenge, n'ababyeyi famiye twimukira kuri Goma, niho niga seminari niho twari dutuye, naza mu gisirikare cya FPR naho naje nturuka. Igisirikare cya FPR ubwo se wenda mbabare kugira ngo menye igisirikare cya FPR wakijyanywemo n'andi ko batubwira ko abayitangiye intambara icyo gisirikare babaga mu Bugande wakigiyemo muti wakigejejemo n'andi? Nyine ngira ngo nk'uko amateka bitwereka Abanyarwanda benshi cyane kuva 59 bagiye bahunga u Rwanda kimwe n'ababyeyi banjye, bavuga ko nanjye nari impunzi. Numvishije rero abandi Banyarwanda bishyize hamwe kugira ngo batahe mu rwababyaye, kuko bari bararukumiriwemo, nanjye mpitamo kugenda ngo nongere imbaraga zanjye kuri bagenzi banjye tubohoze urwatubyaye. Ubwo ninjiye muri FPR,
branche armée ariyo APR ugezemo ubwo igihe cy'insinzi kiragera koko muratsinda murataha none ubu ngubu wongeye kuba impunzi uri hanze irabaje kuko buriya yufashe inzira kujya ku rugamba ngo rwane ufite ikirwanira cyane cyo narwaniraga narwaniraga kugira ngo by'umwihariko njyewe n'ababyeyi banjye dusubire mu rwatubyaye twakwitwa impunzi kuko ijambo ubuhunzi mu by'ukuri ni ikintu cy'umuntu atifuza ariko nk'uko FPR ifite gahunda nyinshi zinyuranye harimo no gucyura impunzi umwe n'ubyunge bw'abanyarwanda kugarura amahoro arambye mu gihugu kugira igihugu kigendera ku mategeko gifite aho gishingira kugira ngo kigire iterambere rirambye by'ukuri ibintu byinshi cyane FPR yemeje ntabwo ari byo yashyize mu bikorwa uburenganzira bwa muntu mu Rwanda ibyo biri mu byatumye uhunga se wasanze ibyo hari ukurikiye atari byo bihari byagenze bite kugira ngo ufate akabando uhunge igisirikare wagiyemo uhunge ubutegetsi wagiye wumva bwagombye gukunogera mu by'ukuri impamvu ni nk'ebyiri zikomeye impamvu ya mbere nuko ibyo FPR yiyemeje guha abanyarwanda ntabwo ari byo yabahaye icya kabiri nuko nabaye persecute ku giti cyanjye bituma mpunga wenda niba atari amabanga se hari ikintu umuntu yabimenyaho kuri persecution wagize ku giti cyawe persecution nagize zasohotse mu binyamakuru cyane nta banga ririmo nari bikubwira mu magambo makeya natangiye kugira ikibazo cya persecution ubwo mvuga persecution ntabwo ari ibintu biri general kubuzwa amahoro gutotezwa aho ngiriye mu myanya ifata ibyemezo muri Minisiteri y'Ingabo kuko mbere yaho mu by'ukuri nta bibazo bikomeye nagengira ubwo wari iki muri Minisiteri y'Ingabo nari umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ingabo urumva rero yuri umuyobozi ufata ibyemezo muri urwo rwego uhura na byinshi ufata ibyemezo kenshi bidashimisha bamwe ariko dusubiye directement ku cyo warumbajije persecution zanjye nazigiriwe by'umwihariko n'umugabo witwa Jacques Nziza ngira ngo nshobora kuba ndi umwe mu bantu benshi cyane Jacques Nziza ya persecuse icyo twapfuye iki twapfuye akazi afite uburyo yumvaga akazi kagomba gukorwa ubwo Jacques Nziza yari chef wawe cyangwa oya ahubwo nari umuyobozi we kuko nari secretaire general buriya secretaire general muri Minisiteri y'Ingabo ni umwanya wa kabiri nyuma ya minisitiri ariko akaba yari ashinzwe urwego rwihariye rwa Minisiteri y'Ingabo rwitwa urwego rutanga amasoko ya leta muri Minisiteri y'Ingabo Jacques Nziza rero amateka ye ni umuntu wamenyere kutavugirwamo ariko akaba n'umuntu ugira akajagari kenshi cyane kandi iyo ugiye mu mutungo wa Minisiteri y'Ingabo ndavuga amasoko ya leta muri Minisiteri y'Ingabo ntabwo akajagari gakoramo kuko muri amasoko ya leta afite ukuntu atangwa afite amategeko agenga si n'amategeko agenga Minisiteri y'Ingabo ni amategeko agenga amasoko ya leta muri rusange nka Minisiteri y'Ingabo ariko ifite ukuntu yari yashyizeho iyo branche ituma amasoko atangwa kugira ngo abasirikare n'igisirikare babone ibikoresho byiza mu gihe biciye mu buryo bwiza ariko wese bwa bibonaga ubwo iyo uvuga amasoko ni nko kugura imbunda kugura imyambaro ya gisirikare ntabwo ibyo ngibyo bica muri tender board kuko ni marshe ziri classifiye ariko niyo ziri na classifiye zifite ukuntu ziganirwaho ubwo navugaga amasoko asanzwe hari kugura uniforme za gisirikare hari kugura ibyo kurya by'abasirikare hari kugura impapuro zikoreshwa mu biro amamashini akoreshwa ibyo ni ibintu bisanzwe mu by'ukuri tutumvikanaga ukuntu bigomba guhabwa Minisiteri y'Ingabo wakumva ko amasoko agomba guhabwa abantu bamwe abantu bari muri FPR abantu b'inshuti wenda akoresha mu kazi ke ko ngira ngo yayoboraga iperereza kera nubwo bwose ritamuvuyeho yari gumanya mu mufuka we so iyo mikorere rero kutubahiriza amategeko agenga imitangire y'amasoko ya leta kwifuza ko ibintu bikorwa biciye mu mucyo ntabwo ubwo yumvaga bimunogeye kuko byanatumaga wenda inyungu ze atazigeraho naho twagonganiye cyane nubahiriza amategeko nshinzwe kubahiriza ariko washaka kugira ngo amategeko ariho acibweho kugira ngo inyungu zihabwe abantu ku giti cyabo kandi amasoko ya leta ahabwa mutabyumvikanyeho
Jacques Nziza niwe wamutegekaga yari ku rwego ruri munsi y'urwawe yaba se yarakugezeho ati kugira ngo agutoteze. Jacques Nziza yari perezida wa Tender Board ya Military Tender Board, ubwo iyo ni section yari iri mu biro bya secretary general mu biro byawe, ariko akaba ari umuntu ufite imbaraga mu gihugu zizwi kuko ni cyagera direct cya Kagame. Izo mbaga nizo zamutumaga kenshi yumva ko ibyo yifuza agomba kubigeraho, ariko kuko twe twubahiriza amategeko nonaneze n'amategeko kandi byambira nkuba ari ibintu bidashoboka kuko secretary general auditeur niwe ordinateur trésorier ya ministeri, amakosa ninjye agomba kuyabazwa usibye ko ntanabyemeraga ibyo yambwiraga naho twagonganiye. Ariko icyo gihe umuntu se yavuga ko ari Jacques Nziza wagutoteje cyangwa ni Perezida Kagame kubera ko ari we wabategekaga mwese ukabishyira kuri Jacques Nziza? Directement ndabona Jacques Nziza ko niwe wantotezaga, ariko nkavuga ko ari ikibazo cya sisiteme kubera yuko iyo umunyarwanda atotejwe usibye nanjye wari umuyobozi icyo gihe kandi abatotejwe na Nziza si njye njyenyine gusa, igihe bagenda barenga umwe hari igihugu, hari leta, hari inzego zakabaye zikora, nuvuga ko sisiteme ariyo yangiritse muri rusange. Iryo totezwa baragufunze, baragukubise, nta muntu abyumva ukuntu kubera icyo kibazo cy'amasoko waba waratotejwe ku buryo ugera guhunga. Konkrete muko byagenze ni ibintu byabaye muri 2016 mu kwezi kwa 12 bifata igihe kinini, nahunze ejo bundi mu kwezi kwa 8 hagataho hari ibintu byinshi byagiye bibaho, ariko ugutotezwa kwatumye mva muri by'ukuri nabaye ikibazo cya system kuko nari terma strict mu mikorere yanjye, strict ndavuga kubahiriza amategeko agenga imirimo twakoraga, kwifuza ko ibintu byajya mu buryo kuko nacyo twari twaranarwaniye. Icyo nicyo cyatumye uburyo nakoraga bubangamira uwo Jacques Nziza na system ya servaga, bituma ngomba kugira uruhande. Kugira rero ntabwo byari byoroshye kuko urumva ko kugira uruhande nari major icyo gihe, ndi secretary general, ni umwanya ukomeye muri ministeri y'ingabo, hagomba kuboneka uburyo bushyira iruhande. U Rwanda rero buriya inzego z'umutekano za leta y'u Rwanda ni abaspecialiste gukora amadosiye, bavuga ngo ni ugutekinika niko babyita. Cyakozwe nyine ko tutabyumvikanyeho ubwo twagonganiye ku masoko menshi cyane, ariko imbarutso yatumye nkorerwa amadosiye kugira ngo mve mu nzira, kuko iyo ntava mu nzira we yari kujya muri gereza. Nuko nari maze kumufata muri ruswa yasohotse mu binyamakuru binyuranye, nagiye nayisubiraho kenshi, ruswa $200,000 by'amadolari, aho yashaka kugira ngo isoko ryari ryahawe sosiyete agomba gutanga imyambaro n'inkweto za gisirikare, yumvikanye n'iyo sosiyete kugira ngo izamure ibiciro mu nyungu ze, ariko nyuma mu nama n'abayobozi bandi bagenzi be bigaragara yuko kuzamura ibiciro byaturutseho ubwo logiki bagomba kujya mu mufuka we. Ndihagurukiye rero mbigaragarije ibimenyetso, nkora amaraporo anyuranye, kimwe n'andi makosa menshi yari ahari, byumvikana yuko hagati yanjye na Nziza hari umwe ugomba kuvamo, wavuyemo ni njyewe. Icyo bakoze banshyikirije ubutabera bwa gisirikare, bakoze dosiye inzego z'iperereza, ariko pariki ya gisirikare mu by'ukuri yarambajije neza rwose, amategeko arubahirizwa, nshyikirizwa urukiko njya muri baramfunga uko amategeko abiteganya, nitabye umucamanza kugira ngo asuzume niba ifungwa ryanjye ryaciye mu mategeko. Umucamanza avuga yuko bitubahirije amategeko, ategeka ko ndekurwa, ndatanga iwanjye, ngeze iwanjye mbona urwego rwa polisi ya gisirikare rwitwa military police rumbwira yuko ngo ngomba gusubira muri gereza, mbabwira yuko nkeneye urupapuro kuko nanize n'amategeko, nzi amategeko ukuntu akora, urupapuro rumfunga, bambwira ko ntari uko tugomba kugenda, ariko nabonaga nyine abasirikare baje kuntwara, ntambaga nifuza kugira ngo ndwane nabo, nasubiye muri gereza. Ngeze muri gereza umushinjacyaha wa gisirikare aza kuzuza procedure yapfuye mu ifatwa ryanjye, kuko nagomba kubanza kongera nkabazwa kugira ngo nsubire muri gereza. Nabwo nshyikirizwa umucamanza yemeza ko ifungwa ryanjye ritemewe n'amategeko, ndongera ndataha, ntashye wongera bansubiza muri gereza. Ariko nyuma ngira ngo numvaga no kujya muri gereza byangirira umutekano, nisubira muri gereza kugeza igihe haje urubanza nyarubanza turaburana.
turaturana ngo hari umugabo anshinjaga ngo kwampaye ruswa ariko anshinja ntiyarazi ko atanze ruswa nawe abihanirwa bimutungu yafunzwe arabihakana avuga ukuntu ruswa yitanze ko mu byukuri ari ibintu byari byateguwe ko nta ruswa yigeze ibaho agirwa umwere icyo cyacya ruswa nticyamfata ariko ubwo hari izindi bindi byinshi bavugaga ngo twajye dukodesha amamodokari ya leta ku buryo butemewe butabayeho amasosiyete yagiye akodesha amamodokari yaraje arabibazwa yerekana ko amamodoka yakodeshejwe ndetse yemwe n'ayo masosiyete nayo baregaga yuko ngo yakoze inyandiko mpimbano ayo masosiyete abayobora bababere ariko njyewe nyine ko nagombaga gukatirwa ndakatirwa umwaka umwe n'igice mu gihe nyine wumva ko nafashwe n'icyaha cy'inyandiko mpimbano ariko wakoze inyandiko iyo nyandiko ntabwo yigeze iba impimbano bigenda bityo nyine ndakatirwa nkatirwa umwaka umwe n'igice ndajurira ariko mu rujurire nabwo wabonaga ntacyo biri butange bavanaho ku icyo gice cy'ukwezi umwaka umwe ariko nyine urumva gukatirwa fone ekiritire n'imyaka itanu wareba fone ekiritire ubwo amafaranga yakoreshejwe muri fone ekiritire ni detournement imyaka makumyabiri ukibaza ukuntu umuntu ava ku myaka makumyabiri akajya ku mwaka umwe wumvaga mbese kugira ngo mu by'ukuri babone ukuntu mva mu nzira abakora uri mu buroko se wari ufashwe ute kuko batubwira ko uburoko bwo mu Rwanda bamwe bati ni byiza abandi bati nta kigenda mu buroko wabayihute uburoko bwa gisirikare mu by'ukuri ntabwo ari bwiza ni bubi uburoko ni bubi buva bukagera ikibazo ni uko nanafunzwe buriya ntanaguhara n'igifungo hari igifu kubera nyine gutekereza cyane n'imibereho mibi ngo barakubita nibyo se koko oya nko kuri wa Rwanda ntabwo bari bunkubite muri gereza ya gisirikare ariko abandi barakubitwa abandi bajyanwa muri za DMI ahantu bakatotezwa bakabuzwa amahoro muri icyo gihe umaze kugirana ibibazo na Jacques Nziza ntabwo Perezida Kagame wabayoboraga mwembi yaba yaragize icyo akora kugira ngo arenganure uwarenganaga ubundi mu by'ukuri ntabwo sekretari jenerali muri minisiteri y'ingabo yakaba yafungwa ngo akatirwe mu buryo budasobanutse nk'ubwo ngubwo nkeka ko mfungwa arabimenye kuko ndibuka naganiriye n'umwe mu byegera bye witwa Majoro Willy ambwira yuko ngo hari dosiye indega ibintu byinshi ariko ko yasubijwe ubuyobozi bukuru bw'ingabo kugira ngo babikurikirane nkanahamya yuko kugira ngo nkurikiranwe ari uko yavuze ati uwo muntu nave mu nzira areke abandi bakore ubwo icyo gihe rero nyine ubwo ubonye bigenze gutyo igihe cyarageze urahunga ariko ubu tubona n'ubundi hari abatutsi benshi bahunga Agnes nagiraga ngo nsubire ku kantu gatoya mu by'ukuri guhunga u Rwanda ntabwo nahunze ntabwo nanahunze n'ibyo gusa kuba narafunze nkavanwa mu gisirikare nabyo ni imwe mu ntege nyinshi cyane nanenze kuko mu by'ukuri umuntu uburenganzira bwe buhungabanyijwe bigaca mu nzego z'ubutabera bigakorwa neza nta kibazo cyakabayeho yaba narakatiwe mu buryo buri transparent dosiye yakozwe neza nta kibazo cyakabayeho ntabwo byakozwe neza icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri aho mfunguriwe ngo njye mu buzima busanzwe numvaga njye mbonye opportunity nk'umunyarwanda uvuye muri icyo gisirikare naretse abashaka kwiba ngo bibe neza numvaga mbonye opportunity kugira ngo ntange umuganda wanjye nk'umunyarwanda none hari umusirikare ndahereza amategeko yego ndanari mfite na limitation yuko ntashobora ko najya muri baro ngo nkore kuko barabankatiye umwaka umwe ndanari mfite ubusembwa mu mategeko ariko numvaga umuntu yakora za consultance umuntu yakunganira abantu mu buryo bunyuranye bidaciye no muri baro cyangwa iki ariko nuko muri ubwo buzima busanzwe Jacques Nziza yarankurikiranye nashatse akazi ahantu hanyuranye henshi ndibuka ko nabonye akazi muri banki icyo gihe yitwaga BCDI ariko yari imaze kugurwa n'aba Nigeria nabonyemo contrat de consultance Nziza Jacques Nziza aca inyuma ayiburizamo ngeze ku rwego rwo kuyisinya wagira nyine ngo njye muri sosiyete ndandagare mbimbwa kugeza igihe azansukuma nkarindimuka abishatse
ariko kiri nabwo ntago byari bihagije ndibuka ko nabonye nakazi muri HCR mu Rwanda nabwo aci nyuma akoresheje bajabe amburizamwo uwo mwanya ari umwanya mwiza cyane nyuma yaho nguma nshakisha ubuzima mbona hari umwanya napiganiye muri societe ya FPR ishinzwe Securite twa Intersec hari umwanya wapiganishaga witwa Operations Manager nca muri processus ngeze kuri uwo kugira ngo afate icyemezo cyo kugira ngo wampe akazi nabwo abijya inyuma arabyica biranga ariko mpera ko mbona yuko mu by'ukuri icyo ashaka ni ikintu kugira ngo nandagare muri societe ariko kubera ko umuntu aba ari aho afite inshuti afite umuryango kandi afite n'ubwenge numvaga niyo yamfungira amayira nta burukuntu ni deburiya muri societe asanze binaniranye rero icyo yakoze yaravuze ati uyu muntu guhangana nawe muri ubu buryo ntibihagije asa nk'udohora mbona akazi muri polisi ya Nations Unies muri Sudani ndatangira ndakora ndavuga nti iyi ni opportunity ibonetse kugira ngo umuntu noneho yiyubake akore neza niyo maneko ze zirankurikirana ubuzima bwanjye buryo zikankurikirana nkamenya nti najya hanaha nkumva bandiho definitive nkasanga ubuzima bwanjye nta mahoro hari muri kariya karere ngize amahirwe mpiganira umwanya muri Nations Unies umwanya w'ubuyobozi muri Nations Unies witwaga Police Advisor mu rwego rwa P4 mu rwego rw'ubuyobozi muri Police Division in New York bica mu nzira isanzwe ndapigana ndatsinda mu gihe nari ndindiriye yuko ndi busezere ku kazi nakoraga muri Sudani nkajya gutangira akazi kanjye muri New York numva yuko nyine ya leta yakaba yishimira ko umunyarwanda agiye kujya ahantu hafatirwa ibyemezo akaba yagira ikintu cyafasha igihugu cye akaba yagira ikintu cyafasha mu rwego mpuzamahanga ku bibazo biriho numva ko hakoreshejwe ambasade abambari banziza nawe yabikurikiraniye hafi leta y'u Rwanda ikoresheje ambasade yacu muri New York yandika ivuga ko ngo ntashobora kujya guhabwa ako kazi ahubwo ko baproposaga abandi bantu batatu batacye muri processus ipiganira ako kazi ngira ngo uko babikora iwabo bari bazi ko muri nasiyoze nari ko bigenda kubera ko nari mfite inshuti nyinshi cyane narabikurikiranye menya yuko leta ibiri inyuma babiburijemo kubera ko ari umwanya washakaga signature cyangwa approbation ya leta iyo signature ntiyaboneka ibintu byose byararangiye ako kazi ndagatakaza ariko navuga nti ngewe niyo nanagatakaza natakaje n'akandi kanyuranye mbaho mvuga nti nta kibazo gihari bari bazi yuko ntazamenya yuko baburije mwako kazi aho bamenyeye yuko nabimenye ko naganiye n'abayobozi banyuranye na telefoni ya komiseri mukuru wa polisi ndabimubaza kuko niwe wari ukurikiranira hafi iyo dosiye ndetse naje kugeza n'amahamagara ndabimubaza nganira n'umuyobozi wa minisiteri y'ingabo James Kabarebe kuko numvaga ari ibintu ntagomba guceceka bose bambwira ko nta kibazo kubaza ko bashobora kugira ngo ibyo bintu bishoboke ariko nyuma bamenye ko nabimenye nibwo bashakishije uburyo bankuraho kugira ngo ibyo bakoze bitazagaragara mbimenye nibwo n'umuryango wanjye twahisemo kugira ngo tuve muri kariya karere tuza gushaka umutekano mu gihugu cy'Ababiligi. Major Micombero, ubwo ni ukuvuga ko muri make wahunze Jacques Nziza atari guverinoma y'u Rwanda wahunze buriya hari ikintu ugomba kujya mumenya leta nka ziriya hari abantu baba bakomeye muri sisiteme niyo mpamvu usanga hari aho ugera iyo ugonganye n'umuntu ukomeye muri sisiteme uba ugonganye na sisiteme mu Rwanda rero nta sisiteme ibaho nta nzego zibaho habaho abantu bakomeye muri sisiteme nta muntu wambere ko Jacques Nziza adakomeye muri ya sisiteme y'u Rwanda icyo ni kimwe adakomeye ntabwo nakageze ku rwego rwo guhunga kuko niyambaje bagenzi be bakorana ndetse no muri structure benshi bamurusha n'imbaraga formelle birabananira ariko voilà arakomeye epi n'ikindi nuko yakoze ibyo byose ntagire ibyabazwa ubundi cyakakozwe nuko yankuye mu gisirikare ku buryo budasobanutse akoresheje imbaraga yari afite anoteza kuva 2006 kugeza ejo muri 2011 nkunga
ibyo byose byaje bigaragara ntabwo byakorwaga mu ibanga ntabwo ngeze abibazwa nge mvuga yuko atari Jacques yego ni Jacques nziza wagaraga Jacques nziza ni igikoresho cya system ariko system ni ifite ikibazo ubwo system ni system yihe wa system n'iki system ubwo ndavuga ubuyobozi accountability y'igihugu irabazwa FPR FPR nabwo ntabwo navuga ngo nahunze FPR yose nka structure kuko nko nababwiraga ntabwo izo structure ntabwo zikora ya des individus fort hari abantu bakomeye muri izo structure ubwo nuvuga yuko abo bakomeye muri iyo structure nka Jacques Nziza na Kagame bavuyeho bamwe muri abo bakomeye FPR ya wayigana wayisubiramo nakubwiye ko buriya iyo system ipfuye system ntabwo ari umuntu umwe ntabwo ari abantu babiri ni abantu benshi bakomeye ariko iyo uvuga FPR iriho kuva ku nzego zo hasi iyo twakwita kuva kuri nyumba kumi mu Rwanda kugeza kuri urwego rw'igihugu ntabwo ari abo bantu bose baparticipa mu guhohotera Rwanda alokurance njyewe ndaguha urugero nka Jacques Nziza nkaguha ukavuga tukavugana perezida wa FPR cyangwa ari perezida w'igihugu kuko nka perezida w'igihugu ntabwo yakabaye yemera ko izo abizibaho niba zibaho kazemera ababikoze ntibabibazwe niho tuvuga duti system iyobowe na perezida Kagame nyiri kuyobora iyo system niwe promotinga umvuga niwe ushyigikira ibyo bintu byose kugira ngo bibeho abyanze ntabwo byabaho kandi ntabwo Jacques Nziza gusa ntabwo ariko Kagame gusa ndagira ngo ntibyumvikane ko ari abantu babiri mu Rwanda baramusavuye muri FPR amahoro yaboneka FPR mvuga ko ni nk'ikintu kimeze nka paraplui umbrella abantu bishamo kugira ngo batoteze abandi cyangwa abanyarwanda babure amahoro ariko n'abantu benshi cyane barimo bafata ibyemezo bitwaje icyo kintu nge ntabwo nasubira muri FPR kubera yuko FPR nayobotse nkayiha ubuto bwanjye nkayikorera yarampemukiye sinange ngenye nahe mu cy'abanyarwanda benshi cyane niyo mpamvu FPR igomba kurekura ikavira uruhande abandi bakayereka ko icyo bayirusha nicyo tugerageza mu buzima bwacu bwa buri munsi anga kugira ngo twerekane yuko le système ne fonctionne pas le système da fonctionne igomba guhinzira izindi andi mashyaka izindi organisation zikagira icyo zigurisha abanyarwanda zereka abanyarwanda ni ukuvuga ko nk'ubu usubiye nk'inyuma muri icyo gihe cya 1991 hakongera hakaba gusaba kujya muri FPR ibyo wakoze utakongera kubikora mbese ubu wumva wabajwe n'uko wagiye mu nzira wagiyemo mfite experience mu bintu byinshi bimwe birababaje marerezuma ko j'étais victime nabaye victime y'ibintu byinshi cyane ntawe nakwifuriza ko byabaho ni ukuvuga ko mu by'ukuri njye mbyita nka valeur ajoutée yatuma umuntu yumva yuko hari ibintu byizageza ku banyarwanda numva ko systeme yaba noneho iriho ko dufite experience tuzi n'ibyo bibi byose ukuntu bikorwa n'icyo byagiye bikorera abanyarwanda nta muntu wakwemera ko ibintu byongera kubaho évidemment nta société idéale ibaho ariko nibura hajyaho za structure za organe zikora zikomeye abantu ku giti cyabo ntibaribo bakomera kugira ngo uyu muntu atangiye gukoresha organe cyangwa systeme abibazwe icyo tugomba kurwanira nk'abanyarwanda nuko agomba kujyaho za organe inzego zikomeye zifite imbaraga zifite icyo zigeza ku banyarwanda noneho organe ntizemere ko abaho umuntu ku giti cye ushobora kubarusha imbaraga organe cyangwa element structure iyi major micombero ujya kujya muri FPR nyine watubwiye ko wumvaga wabonaga bakubwiraga ko hari abantu badafite kwishyura ukizana ko hari abatutsi barenganijwe ubu si urebye icyo gihe mbere yo kujya muri FPR wenda mu Rwanda ntiwari uriyo ukageranya n'iki gihe wabaye mu Rwanda ubona umututsi amerewe neza kuruta uko yaramerewe mbere ya 90 ya kugira ngo nkore comparaison nuko naba nzi mbere ya 90 n'akantu ko byari bimeze ibyo nzi nibyo nabonaga mu binyamakuru ibyo nzi nibyo nakurikiranaga nk'umuntu wari ukiri mutoya wize ariko kugira ngo mbe active no gukurikirana ibibazo by'u Rwanda nige nari ndi mu Rwanda tureke no kuvuga ngo uburenganzira bw'umututsi kuko mu by'ukuri hari n'abajya bese kavuga bati leta FPR iriho ni leta y'abatutsi ngira ngo abantu bashobora kuba bibeshya
kuko nshobora nge nshobora kuba nanahamye uko abatutsi bari mu bantu bari persecuted cyane muri ibi bihe kurusha n'abandi banyarwanda urumva yego hari amateka ajya abaho yandi hari manza jenoside zagiye zibaho zigize iruhande abahutu benshi cyane hari abahutu benshi cyane bagiye bicwa bicwa n'igisirikare cya APR cya leta y'u Rwanda haba yambi nyinshi cyane ariko reka mvuge ku bintu nka bibiri icyo mvugaho cya mbere u Rwanda aho ndumenyeye n'ubu ngubu ejo mundi nduvamo u Rwanda kubigaragarira amaso ruratera imbere kubigaragarira amaso biratera imbere uko ugeranyije n'94 na mbere yaho nge nagereye I Kigali nkareba ukuntu Kigali yari iteye gusaba kwibaza uti se iryo terambere rigaragarira amaso riragera ku munyarwanda icyo kibazo cya mbere umuntu agomba kwibaza ikindi cya kabiri navugaho uburenga icyo nakwita droit de l'homme uburenganzira bwa muntu buriya iterambere iyo rihari ukarihuza n'uburenganzira bwa muntu iyo bihari nibwo umuntu avuga ngo sosiyete ifite amahoro imeze neza so kurebana rero na niyo aspe ya kabiri y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda rwose birababaje cyane kuko uburenganzira bwa muntu ntago bubaho murabikurikirana tureke no kuba bivugwa natwe wenda bavuga ngo twabe victime ba system mujye mureba nka za Amnesty International amaraporo zisohora na amaraporo twakwita ko ntago ari abanyarwanda bayasohora ibivugwamo murabibona nta liberté ya press ibaho kuko buriyo inzego za leta zatandukiriye itangazamakuru ryo rivuga riti ahangaha bimeze gutya ntago ibyo bintu bibaho mu Rwanda ababigerageje mwabonyeho bari abari muri abatari muri gereza abandi bagiye bicwa icyo rero navugaga nyine kiterambere nta kigenda kuko unakurikiranye wasanga biriya bintu bizamuka ari amazu azamuka buri gihe n'amazu y'abantu bamwe n'amazu y'abayoboke ba FPR ntabwo urebye biriya bintu bigaragarira amaso ukabihuza n'ubushobozi mu mikoro bugaragara mu Rwanda hari bitandukanyizo rikomeye cyane imihanda irakubuye ugiye nyuma y'iriya mihanda iva ku kibuga cy'indege ijya mu mujyi ukajya nko kuri avenue ya gatatu hepfo y'umuhanda wasanga ibihari bitandukanye n'ibyo ubonye aho ngaho iyo gahunda se ku kimeze gutyo kandi wayimazemo nawe iminsi nubwo wagezeho bakakuvanamo iyo gahunda iteye ityo ibigamije iki ni imiyoborere mibi kuko buriya hariho za structure zikora neza hakaba hariho gahunda zikora neza ibisambo ntago bisahura iyo gahunda ikimaze uko gahunda iriho iremerera abantu ku giti cyabo kugira ngo umutungo w'igihugu abari wo benefice kugira ngo ugere ku bantu bose nicyo tunenga le system ihari ariko major micombero hari umunsi buri mwaka uba witwa uwo kwibohora ese umuntu yavuga ko uwo munsi udafite ishingiro abanyarwanda baraboshye ntabwo bakwibohora batese bafite FPR baboshye kuri abanyarwanda baraboshye baraboshye rwose abanyarwanda baraboshye anyesi kuko buriya njya nyarwanda mvuga nti n'abayobozi bakiriya gihugu sinzi n'ibyo bicaye bagakora ikintu twakwita introspection cyangwa examen de conscience sinzi nabo bavuga ko abaturage babakunda iriya leta idohoye gatoya ikabakura kuri iriya ngoyi abantu bakareka bakavuga ibyo batekereza bakabishyira hanze iriya leta ntabwo yamara iminsi itatu Major Micombero umaze kuvuga ko abanyarwanda baboshye ariko ejo mundi Kagame mu matora ye yaratowe agira amajwi 93%. Ubwo wasobanura gute koko abanyarwanda baboshye kandi muri za mitingi baramugaragarizaga urukundo ubwo wabisobanura gute koko ariya matora y'u Rwanda ntawe utazi uko yagenze fata ariya matora ya mbere yabegeye twagira mu guhanganaga na Kagame ureba ejo bundi katubanzirize kuya twagira mu nguna Kagame ari amatora yibwe ku mugaragaro rwose ahubwo uvuga uti kuki ubwo bujura bw'amatora utavugwa buravugwa ariko ntago information ivuga ukuntu ibintu byagenze igera ku bantu bose iranigwa system iraho ikomerera izi kumanipula information ikazi kamenya kumanipula za media ishusho nyayo y'ibintu ikamirwa ariko kubera ko amafaranga buriya kandi cyo tunanenga itangazamakuru nibyo mwa munakora buriya ngira ngo itangazamakuru yaba ryari rifite ikintu gituma uko bitoroshye zitakira za ruswa iyi si ibiriho byagaragara ari amatora yaribwe mu by'ukuri Kagame azi ko ibyo twagira mu ngu tagira mu ngu nta mbaraga afite kugira ngo arevandi ku burenganzira bwe
ngira ngo nkuko twanabikurikiranaga icyo gihe yatava mu Rwanda aba yarakoreye dosiye ituma atazabona uko asobanura ibyabaye iyo aspe rwose ntitube nk'abana ari amatora aribwa ku buryo bw'umugaragaro byaragaragaye reka dufate n'ejo bundi rero ejo bundi amatora nayo barayibye ariko yabanje kwibwa neza ariko hoho Kagame ho yageraga imisozi n'imisozi yarazaga kubita ikuzura ku buryo ari abari hanze ntabwo wavuga yuko Kagame abajyaga yo batabaga mukurikiranye abantu ukuntu bajya kuri stade bahabwa amamodokari abajyana kuri stade amamodoka batishyuye cyangwa muri za mitingi mukurikiranye abantu bitwa ba local defense cyangwa abashinzwe umutekano ku nzego zo hasi bakubitira abaturage kwitabira za mitingi iyo hariho mitingi nta muturage ugomba kuguma imuhira barakwitwa bakajya kwitabira mitingi umuturage ageze muri mitingi hariya adakomeye amashyize byagenda bite ntabwo yabaho bakoma mu mashyi ariko icyangombwa nuko iyo bamaze gukoma mu mashyi bakagera kuri za yuri batangiye gutora uku niko kugaragarira nta baturage bigeze batora Kagame kuri kariya kageni amatora yaribwe amajwi yaribwe noneho rero dufate ejo bundi niba Kagame arazi yuko cyangwa FPR bafite imbaraga kuko abaturage babakunze nk'umuntu nka Ingabire Victoire umwikangira icyo kumushyira muri gereza buriya Ingabire Victoire yaba ari umuntu hari uri mu Rwanda kuva kera yarushyirwa dosiye ya jenoside ariko ibyo aho mperukira icyo gihe ahagera nta yari ihari ariko bamushyizeho ingengabitekerezo ya jenoside bamushyiraho n'ibindi byaha byinshi cyane bitagira ukuntu bingana kugira ngo ave kuri sene aveho kuko yari ikibazo mu by'ukuri kuri FPR wabaye muri iriya system urabona ibya Ingabire bigana he Ingabire aho bigana urumva ko mu by'ukuri iyo ni commentaire nakora Victoire Ingabire yari umuntu uri ufite kalibre yo gucalenjinga amatora ya Kagame kuko ibyo bakamufabrikiye byose byananiranye icyo gihe ariko rero burya Ingabire bamufunga ni message bashaka gutanga message ya mbere ni iyi nuko nta nari mushobora kuza muri kiriya gihugu ngo ujye uce mu muhanda utandukanye n'uwateguwe na FPR iyo ushatse umuhanda wawucamo utari muri uriya muhanda igikuta cya mbere ni kiriya kandi ngira ngo Perezida Kagame yavuze ko Ingabire azahura n'igikuta yahuye nacyo cyo ni icya mbere ikindi cya kabiri message itangwa nuko nta muntu ugomba gutekereza ku buryo butandukanye na system ikomeye iri hariya iyo utekereje ku buryo butandukanye nayo ingaruka ni ziriya so ingaruka za Ingabire ni izihe nizo ngizo azafungwa burundu nubwo bose yagiye akomeza kugaragaza mu by'ukuri ukuri ku birebana n'amategeko na dosiye aburana nayo ariko kuko nta mategeko aba hariya nta inzego z'ubutabera zikora hakora la volonté du chef volonté du chef izavamo burundu noneho nyuma amateka niyo azagaragaza ibintu ukuntu bizagenda akanyamara ntabwo bazabyemera mu kanya batubwiye yuko usanga abatutsi bagomba kuba batotezwa cyane kuruta abahutu ariko sinzi niba hari abatutsi bari bakoratije bari mu buroko ari benshi kandi nyine tukagira ngo uko tumenye impamvu aho abatutsi bakomeje no guhunga kugeza kuri uyu munota abatutsi barahunga ari benshi bose ntabwo bahunga Jacques Nziza n'abandi bose bagukurikiranye abatutsi barahunga iki ya mbere uko mvuga icyo abatutsi bahunga harimo n'abahutu bahunga ibyo aribyo byose abatutsi kubera ko ubundi ukurikije uko system imeze ubundi ari system yagombye kubirengera cyane abatutsi nifuza ko byanasobanuka neza ntabwo nahunga Jacques Nziza nka Jacques Nziza gusa Jacques Nziza ni umwe mu bikoresho bikoreshwa na system icyo navuga ni uko gusa system ikoresha inzego z'umutekano kugira ngo ipersecute abatumva kimwe ibintu nkayo inzego z'umutekano ubwo ni za DMA mujya mwumva ni za polisi y'igihugu zakaba zirengera abaturage ni n'ubwo butabera ubutabera bwakabaye buvuga uti ibintu byanjye kuko ngeze mu butabera ukuri kwanjye kugiye kugaragara ariko byose ntago bibaho ntago bifunksiona urumva so nagira ngo nsubire ku kibazo cyarumbajije kuki abatutsi bahunga
kucya abanyarwanda bahunga ubundi mu byukuri ntago umuntu akaba yahunga iyo ugize ikibazo n'umuntu uyambaza polisi kembaza polisi polisi kagutabara nkuko ntibona mu bihugu byateye imbere cyangwa nk'ukuntu birimo no mu mategeko ange nka nizo nzego ziri mu Rwanda so iyo polisi rero uvuga uti irambuza amahoro ubufite aho uri bugane no butabera ubutabera iyo budakora polisi ntikore inzego z'umutekano ntizikore icyo gisigaye ni iki no guhunga ese abo batutsi rero buriya FPR cyangwa systeme ya iri mu Rwanda igaragaza ko abatutsi nta kibazo bafite ariko aho nkubwirira hangaha baba nabo batutsi bana bahutu bose abuzira bageraho ariko batutsi bakenge nganira nabo bahunga nibo bahanwa nibo bari expose cyane kuri za persecution kurusha nabo bandi ariko ntabwo nshaka kugira ngo mvuge inte wanda n'abahutu bandi bangwa nta persecution bahunga bahunga baringa oya nta muntu uhunga baringa umunitamo guta ubwa yamenye mu muyifitiye mu gihugu cye agahitamo kuza gutangira ubuzima bundi bushya afite ikintu cyahunga reka tubabazwe n'ibyo bintu bituma abantu bahunga reka tubabazwe nuko icyakabaye kibarengera kitabarengera urumva ariko ibyo ntabwo bigomba ntabwo bizatinda kuko ugera aho ukayetufa abantu ugapersecuta bigero bigaturika umuti subona wabona nuwuhe kugira ngo nyine abo bantu bayo kumeza kuva mu gihugu mwe uracyari muto ikintu umva kikurimo cyatekereza wabwira nabandi kugira ngo igihugu kiri cyaburi wese abo bantu b'u Rwanda bayo kumeza guhunga kuko guhunga nabo bari mu gihugu barabizi bazuhungira ukuntu burushya ukuntu buvuna twakora iki hakora iki ikibazo persecution yakorerwa abanyarwanda igisubizo kimwe abanyarwanda yewe reka turebwe urubyiruko rwonyine kuko ubu ngubu byo kuri twakwita ko nka generation zacu ziri sacrifice ariko ikiba kigomba kutuvana no gushakisha ukuntu urubyiruko abana dufite abazadukomokaho abuzukuru n'iki bagira nibura ejo heza hazaba ejo hazaza hazaba heza icyo na message naha wenda tuvuge nk'urubyiruko kuko niyo mizero y'u Rwanda ibintu biba amateka azabibaza abo banyarwanda cyangwa urwo rubyiruko urubyiruko rugomba kwanga ibintu bibaho ibintu biriho ni bibi cyane urubyiruko rurimwa kujya mu mashuri rwifuza cyangwa rukanajyamo rufite ubuzima bubi urubyiruko rurangiza amashuri kubona akazi bikaba ikibazo kuko akazi karimo process ni ruswansa yuzuyemo ntabwo akazi gahabwa umuntu kubera ubushobozi bwa afite urubyiruko rurinjira muri business rugasabwa gutanga imisanzu kugira ngo mwumvishije ko noneho hakizwe ngo ikintu cyitwa ngo agaciro development fund bibabaje rwose ibyo bizagira igihe cyabyo abantu bajya babinenga urubyiruko icyo rwakora cya mbere ni ukuvuga duti turabyanze ni iki ntabwo urubyiruko abanyarwanda uko bangana twita urubyiruko ni miliyoni nyinshi si impamya ko leta ya FPR yabafatika barasa bose babyanze ni babyanjye bitandukanye na biriya bintu biri kwa muri kiriya gihugu bakora iki se bajya mu mihanda bahunga hariho uburyo buri pacifique bwo kwanga ibintu hari ukwigaragambya ni urugero ariko kwigaragambya mu Rwanda urabisaba ntabwo bazabihabwa bazabisabe babibime babinenge bajye ku mihanda irahita ntabwo ifite ubushobozi bwo kugira ngo yicare urubyiruko irumare kuko bariya abantu nibo mizero y'ejo kandi amateka mu by'ukuri azabaza abantu bose role bagize muri ibi bibazo reka natwe ku nzego zacu turi hirya no hino twese tujye tubinenga niba ibyo kubivuga numva ari umusanzu reka umuntu aho ariho aho ava akagera avuge ibitagenda muri kiriya gihugu banenga ibitagenda reka no mu gihugu imbere abantu bashirika ubwoba ariko ntibyoroshye kuko iriya sisiteme ifite mekanizme de repression itagira imbabazi bazica ariko ntabwo bazicana bose ngo babamare iyi nabonye muri iyi minsi ishya kurimo RNC
hamwe n'andi mashyaka arimo gutegura ikirego muzajya kurega Kagame irahe. Ibyo nabyo biri mu byo muzarega Kagame? Nge mba numva ari umwe mu misanzu abantu bagomba kuguma batanga kuvuga ibitagaragara nk'uko tubivuga ahangaha. Lae ifite urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rufite ibyaha rukurikirana, ibyaha byakorewe inyokomuntu za Jenoside zagiye zikorwa, ibyaha bikorwa byaba mu gihugu imbere, byaba mu karere, hirya no hino bikorwa na Leta n'ubuyobozi bwo mu Rwanda, alokirance Paul Kagame n'abamufasha muri ibyo byaha bikorwa. Twe dusanga umusanzu wacu nka RNC uriya n'umwe mu misanzu dutanga kugira ngo dusakishe voix de sorte ku bibazo u Rwanda rufite. Ariko hari na benshi bavuga bati abo bantu bari muri RNC nabo bakoze bari muri iyo systeme kuki Kagame ariyo wenyine twitandukanyije nayo mwitandukanyije nayo ariko namwe mu iyo systeme mwayigiyemo yakoze icyo abanyarwanda bazaza tuzagisubiza ariko nkanjye nzi ko mwabo kanjye ntamya nafitemo mu bisubizo bimwe rero Kagame yigeze gushaka cyangwa se sisitemu yashyizeho ni uvuga ngo ntihabe ubwoko mu Rwanda hoye kuba umuhutu, hoye kuba umututsi, hoye kuba umutwa. Sinzi niba ukeka ko wari umuti wo kugira ngo ibibazo bimwe bikemuke. Ntabwo byashoboka. Abantu bagomba kuba proud, bagomba kwishimira icyo bari cyo kwanza. Ni cyane ko nigeze kumva navuga uti ngewe ndi umututsi imbere yo kuba umunyarwanda. Ntabwo kuvuga ko ndi umututsi bisobanuye ko wenda ubututsi bwanjye buruta andi moko. Icyo mvuga ni iki? Gisobanuke neza. Mbere yo kuba umunyarwanda umuntu afite hwava. Umuhutu, umutwa, umututsi nizo groupes sociales ko ari eshatu ziri mu Rwanda. Wenda hari n'abatajya bavugwa n'abakomoka aho hose. Umuhutu yarongoye umututsi cyangwa umusakarongora umuhutu kazi cyangwa umwakarongora umutwa, bityo umwana ubavuyemo yitwa iki? Ari ikintu cyitwa identite culturelle. Hari n'abanyamurenge ubu ngubu noneho bari mu Rwanda. Reka dufate abahutu n'abatwa n'abatutsi, niyo concept irenze discutable mu Rwanda. Nemera yuko kugira ngo umuntu abe umunyarwanda agomba kuba kimwe muri ibyo bitatu. Ntabwo rero ushobora gushyiraho, ushobora gutegeka amateka ngo yange iyo realite. Ntabwo bishoboka. Niba ndi umututsi ngomba kubyishimira, nkishimira ko ndi n'umunyarwanda. Ariko kwishimira icyo uri cyo, tugomba kuba tereprida, ntitwumve ko icyo turi cyo gituma uruta undi utari cyo uri cyo. Niyo mpamvu duharanira yuko abantu bagomba kumenya icyo bari cyo, abantu bagomba kuvuga ibyo batekereza, ariko muri limite y'iki ibiteganywa n'amategeko. Ntabwo kwemera ko hari ubwoko hakabaho ubunyarwanda, ntabwo bisobanuye ko hari ubwoko bugomba kumva ko buri hejuru y'ubundi. Amategeko agomba kubaho kugira ngo agaruke abe garde fou ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko uyu muntu arebye mu Rwanda asanga ubwoko bw'abatutsi bufite umwanya ukomeye cyane kuruta andi moko, kuruta abahutu n'abatutsi muri iki gihe. Simbizi ko wabisize kuko nanjye maze igihe nta. Sinzi niba ariyo realite. Ariko njye navuga ko atari byo. Navuga ko atari byo. Niyo FPR reba aho turimo ukuntu bangana. Ariko ibirebye mu nzego z'ubutegetsi. Inzego z'ubutegetsi. Abize ingabo ari z'ubutegetsi usanga benshi ari abatutsi bari muri FPR. Ahubwo twavuga yuko abatutsi bari mu myanya influencer ibyemezo bifatwa. Bari mu myanya twakwita kuri strategique. Sibyo? Ariko ntabwo tuba bafite imyanya barimo. Ahubwo reka tuvuge dutya duti. Sisiteme iriho iha imbaraga, ntabwo iha imbaraga za organe kugira ngo zikore. Iha imbaraga abantu ku giti cyabo kugira ngo bakomere muri za sisiteme. Abo bantu bakomeye muri za sisiteme nujya ahantu henshi baza gusanga ari abo batutsi. Ni nacyo tunenga, sisiteme iriho. Major Micombero, reka noneho tunavuge ibirebana n'iki gihe turimo. Haravugwa cyane ku Rwanda rushyigikiye iriya ntambara iri kubera muri Congo. Wabaye muri Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu, ese icyo gihe wari urimo iyo gahunda yari iriho yo kugira ngo u Rwanda ruzashyigikire ibitero byo muri Congo cyangwa se u Rwanda ruzatere Congo? Hari ikintu kirenze discutable kugeza ubu ngubu. U Rwanda ruri muri Congo, ingabo z'u Rwanda ziratera ziraha ubushobozi iriya mitwe ya M23 n'indi mitwe iri muri Congo kugira ngo umutekano ugumemo cyangwa muri kariya karere. Kubyemeza si ubivana kubura he? Kuki ubyemeza? Oya, njye ibyo mvuga bifite aho bishingiye. Namwe murahasoma, hari raporo
intermere ya group des experts kuri na ya banasiyozi ni kuri Congo ariko y'urwanda ruravuga ko atari cyo ntago rwabyemera ariko ntibituma kuri kutagaragara icyo kintu cyavuzwe nabo niyo nizo mpuguke cyavuzwe na ngirango na Amnesty International yarabivuze n'abantu nyonyi barabivuga icyo cyo kirandiskitabire rwose ariko njyewe icyo mvuga ni iki ntabwo twavuga ko u Rwanda nk'abanyarwanda bari muri Congo n'abanariyo ntabwo bariyo ku nyungu z'u Rwanda cyangwa inyungu z'abanyarwanda abantu bariyo abasirikare bariyo izo ntambara ziri muri karere zitewe inkunga n'ubutegetsi buri mu Rwanda bifitiye inyungu agatsiko k'abantu bakeya inyungu zihe inyungu economic inyungu za influence mu karere Congo ni igihugu gifite mutungo kamere uzwi za zahabu za diamant n'ibindi nibyo bintu abantu bakurikiye muri kariya karere kandi ntabwo ari igihugu kibenefisiya muri ziriya conference ziri muri kariya karere abantu harakomeye cyane kubera yuko mu by'ukuri ingaruka zabyo ni abanyarwanda bazikorera ingaruka ya mbere mu rwango rutagira ukuntu rungana abanyarwanda rugenda rwidevelopa mu karere kontra abanyarwanda icyo ni ikintu cya mbere ikindi cya kabiri abanyarwanda baricwa n'ubukene mu gihe ibisahurwa muri Congo biza bikajya muri ka gatsiko twavuze bikabenefisiya biriya bintu byose ikindi cya gatatu u Rwanda ruragenda rukumirwa rugakatirwa imfashanyo birababaje ntawe akaba anabyishimira kandi izo mfashanyo ziza gufasha abanyarwanda mu by'ukuri ibyo bintu byose biraza ingaruka ziriya ntambara ziraza zikagwa ku banyarwanda kandi iriya ntambara ntabwo ari profit aragatoye ariko ubu hari abavuga ko kuri iriya ntambara ihari ari ibintu byateguwe kera sinzi niba uwo mugambi wuzi igihe wakoraga muri minisiteri y'ingabo z'igihugu ibyo narinzi nabyo nari ntari ni minisiteri nari umunyeshuri muri kaminuza najye kurangiza amashuri yanjye ikiriho ni uko u Rwanda rujya muri Congo bwa mbere rwari rukurikiye force genocidaire izo force genocidaire kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu danje zateraga u Rwanda ziracyariho urumva icyo umuntu yakwibaza cya mbere ikindi cya kabiri kukiteka FDLR icyo gihe hari interahamwe zahungiyeyo hari ex-FAR yarahungiyeyo bigaragara ko zisuganya kugira ngo zongere zitere u Rwanda wenda icyo gihe byari bijustifiye sibyo ariko se nyuma bijustifiye ariko se kukiteka iyo habaye ikibazo hashyirwa imbaraga mu ntambara kurusha gushakisha igisubizo mu bundi buryo hari uburyo bwemewe mpuzamahanga kuganira ibibazo uburyo buri pacifique muri rusange kuki ubu se ni ikihe kibazo kiri muri Congo gituma u Rwanda rujya muri Congo ubu ngubu natwe turabyibaza kuko twumva ari gahunda idafatiweho nonaha ari gahunda ishobora kuba yarabayeho kuva kera tunanabizi na Congo yarasahuwe isahurwa amabuye y'agaciro Congo yakijije abantu ku giti cyabo benshi cyane FPR n'ifite amasosiyete avoma muri Congo abantu ku giti cyabo bafite inyungu muri kariya karere ntushakira ahandi naho ngaho ntabwo ari ikibazo cy'umutekano hariho abavuga yuko ari ukugira ngo u Rwanda rwagure kiriya gipande noneho abanyarwanda babone aho batura abahanga bazabisuzuma bakareba ariko njye icyo mbona ubungubu ndabona ko inyungu zituma abantu u Rwanda ruri muri Congo ni inyungu z'i ekonomike kurusha ariko icyo baje nizo ngaruka zose majoro Micombero ubwo twagira ngo tunakubaze bimwe mu bintu byabayeho uriho uri muri sisitemu nyine ya FPR ni ibintu by'amateka bijyanye n'ubwicanyi bwakomeje kuranga igihugu cyacu hari ubwabaye mu gihe cy'intambara wari utaragera muri 90 ariko nyuma yaho bavuga abantu babaguye mu nkambi z'ikibeho bavuga abantu ba inkambi zasenywe muri Congo bavuga abasirikare ngo baba baratwikiwe muri za Nyungwe sinzi niba ibyo bintu hari icyo ubizi kuko ni amateka kuko buryo iyo umuntu azi amateka niho ashobora kubaka n'ibihe biri imbere ibintu bivugwa ni byinshi muri kiriya gihugu cyacu ariko icyo bihurizaho ni iki ni ubwicanyi u Rwanda ubwicanyi butangira
harugucanye bwabayeho bakarifiye nka genocide kadifiye par Nations Unies inyiko zirakarifiya genocide y'abatutsi iyo ni indiscutable yarabaye irababaje cyane irababaje cyane ariko hano undi bwicanye bwakomeje kubaho ubwicanye mwanjye mu bikurikirana nayo mateka twasubiragamo operasiyo zo gukurikira izo twise force negative muri Congo byajyanye no kwica abantu hapfuye abo twatagira ukuntu bangana kuvuga ngo bapfuye specifically ahangaha naha ntabwo nabishobora kuko ngiye icyo gihe sinigeze njya muri operasiyo zo muri Congo ariko igihari nuko abo twarapfuye bapfuye Kibeho bapfuye za Tingitingi bapfuye n'andi hantu henshi cyane muri Congo yewe n'abanye Congo barapfuye urumva ubwo bwicanye bwa kabiri nyuma y'ubwakorwa abatutsi bwabaye na investigated na Nations Unies hasoka ikintu kitwa mapping report kuri Congo ngira ngo ibisobanuro specific mwabisangamo biragaragaza ko hapfuye abantu benshi batagira ukuntu bangana abahutu abanyekongo kandi bapfa tutabyita ko abantu bapfuye ku rugamba barwana n'abasirikare u Rwanda urumva aho umuntu yavuga ko bishwe na FPL yo mu Rwanda bishwe n'abasirikare ba leta y'u Rwanda bari muri Congo yababishe ubwo se icyo gihe abo bantu bapfuye babazwa ndi kuri iki gihe kuko nkweje ubundi tuzajya gutanga ikirego anyese nkubwira ikintu cyoroshye cyane buriya umuntu ashobora kuba akomeye ubu ngubu ariko igihe gisobanura ibintu hari ikirego tuzatanga ejo bundi hari niyo mapping report ibitse muri tiro arahantu ntushobora kumenya ko izo raporo zizaguma zibitse zizajya zijya hagaragara wenda zizajya hagaragara zigira ingaruka ku gihe kitari cyo ariko twe twabanira yuko izo ngaruka zakabaye zitangira gusuzumwa ubu ngubu ntago ngiye ndo rukiko gusa ngiye mfata ni facts tuzashinja dutanga ikirego ejo bundi ni bire bigaragara muri ayo maraporo atara nakozwe n'abanyarwanda ye ariko hari n'ubwicanye bwakorewe abanyarwanda ku giti cyabo abanyarwanda bapfuye mu Rwanda batagiye ukuntu bangana ba CT Sendashonga bari izinde fata abo bantu bose bapfuye kuva 94 kuzamura aho ngaho niho nari mukuru mfite capacity d'analyse abantu bose bagiye bapfa kugeza ejo bundi hari abagikurikirana ngo bicwe hari General Kayumba wahunze leta arayihunga imukurikirana muri Afurika y'Epfo ngo imwice n'ubu nkubwira hari na operasiyo nyinshi ziba zinahari zihiga abantu mu mahanga batavuga rumwe na FPL ariko wowe ntuhigwa nabishimangira nte ngicyonzi cyo mbifata nkaho mpigwa jusqu'à preuve du contraire ariko system ndayizi kwiteye ntiyabura kumpiga ariko gusanyize umutekano w'igihugu ndiye mu major micombero ku bwawe ubona arinde utanga iryo tegeko ryo guhiga abo bantu bari hanze cyangwa kugira ngo babice ninde ubicisha na sinzi ko niba arava ko kwigiza nkana ikibazo kirisubiza rwose nakomeza mvuga yuko inzego z'umutekano z'u Rwanda izo zitoteza abantu mu gihugu imbere zikanabasanga no hanze inzego z'umutekano z'u Rwanda se ziyoborwa nande reka nkubaze nge responsabilité nyiha ku ubuyobozi bw'igihugu ni leta y'u Rwanda iyobowe na Perezida Kagame urumva none reka turezone par analogie yaba izo nzego z'umutekano zakoraga ibintu ati trisore zabibazwa niba zitabibazwa rero sistemi ihari nuko ibyemera Major Micombero mu kanya twavugaga ibijyanye na iriya ntambara yo muri Congo ndetse unemeza yuko u Rwanda ruriyo guverinoma y'u Rwanda iriyo irimo ifasha bari yabo muri M23 ariko hakurikije amaraporo watubwiye nayo n'abandi basoma nuko hari ibihugu bimwe na bimwe bitangiye guhagarika ifashanyo bya u Rwanda ibyo se ko watubwiye ko abo barwanda wenda ari barwanira agatsiko kamwe ingaruka yabyo ni iyihe ku Rwanda rufasha rufite iyo nakutarori reactive mu gutera umutekano muke muri Congo cyangwa mu karere ingaruka ni nyinshi cyane ingaruka za mbere mwabonye yuko ziragera ku Banyarwanda ya mbere ni uko ibihugu binyuranye byahagaritse imfashanyo byahaga u Rwanda kandi nkuko mubizi bije u Rwanda ishobora kuba ibyo twakwita resource interne cyangwa
amikore y'igihugu ajya muri bije ahagaze kuri nka 51 ngira ngo cyangwa hafaho ngaho kwijana uvuga ko ibindi byose biva hanze aho hanze rero bituruka uharafunze niba hafunze ingaruka nuko ibikorwa leta y'u Rwanda ya yimizaga imbere kugira ngo igeze ku banyarwanda bizaba finance muri ya raporo ya 51% bako ibintu byinshi cyane bizahagarara kandi u Rwanda ntago rufite capacity yo kuresista kuri ibyo bintu icya mbere nuko niba mukurikirana bitangazamakuru ryano hino mwumvise ko leta y'u Rwanda atangiye ibintu byo gutegeka abantu gutanga imisanzu mu byukuri nini abantu ntibanibeshye ngo imisanzu itangiye nonaha wenda ishyizwemo imbaraga cyane ubu ngubu imisanzu yabagiye cy'amatora FPR abantu bagatanga imishahara y'abamezi 23 babyita ngo ari ku bushake ariko ari ku mbaraga ubu noneho abanyarwanda barasabwa kugira ngo bashyire amafaranga mu kigega cyiswe Agaciro Development Fund iyo nini ingaruka yo kuba u Rwanda ruri muri Congo iyo nini ingaruka igiye gutuma ibibazo bigiye kwishyurwa n'abanyarwanda kugira ngo byishyurwe n'abantu bafite inyungu muri ya ntambara ya Congo hari ikintu kibabaje yaba intambara ikorwa muri Congo ibyasarwaga muri Congo byazaga bikaza mu Rwanda nta n'ikibazo cy'amafaranga cyangwa mikoro cyabaho yabaho ariko simvuga ko ariko byakagenze kuko nta n'ubwo igihugu cyemeye kugira ngo kigende kijye gusahura ikindi gihugu mu nyungu z'abaturage bacyo gusa icyo nshaka kuvuga ni iki nuko icyo kigega bitwa ko abantu bashyiramo amafaranga abantu batangira gukotiza mu gihugu imbere muri za diaspora kugira ngo barebe ukuntu bakompansa iriya 49% icyo ndakubwira ko bitazashoboka ayo mafaranga ntagira ukuntu angana abura sinzi ko ari amafaranga azaturuka mu banyarwanda bakayuzuza kugira ngo yiyongere kuri ngengo y'imari icyo ni kimwe ikindi cya kabiri icyo kintu cyitwa yuko abantu bakotiza ku bushake kugira ngo icyo kigega kizabeho kizapaliye kuri kiriya gihombo cyatewe n'abantu gukata n'amahanga gukata inkunga ntabwo iyo aspect volontaire ntayihari niba tuvuga dutu abanyarwanda baricwa n'inzara barakenye none ugiye kubongereraho kugira ngo bakuremo duke bari bafite kugira ngo bashyire muri kiriya kigega icyo ni ikibazo kindi ndashaka kukubwira yuko kiriya kintu ntabwo kiri volontaire kiriya kintu cyatangiye kuvuga ngo kiri volontaire umuyobozi wa sena akicara mu nteko akavuga ati turashishikariza abantu kwitabira iyi gahunda ministre w'intebe mwabonye ko mu muganda yavuze ati abanyarwanda muhagurukiye mutere ngo iki kigega iyo ngiyo nyita ko ari message politique ariko ni message mu byukuri ivuga ko ugomba kwibwiriza n'utibwiriza ingaruka zirahari ni ukuvuga ko ejo bundi uzajya gusaba service bakoze bati umusanzu warawutanze niba utawusanze ntabwo umusanzu uzawubona urumva abanyarwanda barishyura facture y'ibintu batakonsomye urumva icyo ni ikintu kiri très important ikindi cyangombwa ni iki nuko nubwo bwose ibyo bintu ntibibura hari ibintu by'ibanze abaturage batazabona u Rwanda ubuvuzi bwari ikibazo kwiga byari ikibazo umuturage kujya ku isoko byari ikibazo uwo minsi mike uzanga uko bimeze ntabwo byoroshye ikindi rero kitari finance kitari amikoro ingaruka yindi ikomeye cyane ni urwango rugenda ruvuka hagati abanyarwanda ubu baranzwe cyane mwarabibonye ahangaha mu Bubiligi abanyekongo barigaragambya bagahiga umunyarwanda bakanahiga na wa munyarwanda wahunze iriya leta wahunze ibibi by'iriya leta iki kintu kirakomeye cyane ariko ndahamya yuko n'abanyekongo nabo bigaragambya ahangaha bazajya bagashyira mu gaciro bakamenya yuko mu by'ukuri biriya bintu bikorwa ni nayo ntambara tugomba gukora ni intambara itangazamakuru mugomba kurwana kugira ngo bigaragare yuko biriya bintu bikorwa muri Congo ntabwo ari iby'abanyarwanda bose nibashake ababifite mu nyungu ari bo babibazwa ariko batangiye kubibazwa urumva ikindi rero cyo navuga ni iki nuko mu by'ukuri ejo bundi ntimuzatangane mwumvishije muti imishahara abantu bigomwe imishahara yabo kwezi kumwe abiri atatu abantu bigomwe pourcentage runaka ku mishahara yabo ibyo bintu biri durable biri sustainable aho se ntibyaba ari intangiriro ya wa munsi wa nyuma nicyo abantu bagomba gutekerezaho kandi buriya mu by'ukuri ikintu kibabaje cyane ni iki kubona nk'inteko kubona u Rwanda rufite inteko ishinga amategeko kubona u Rwanda rufite ingabo z'igihugu zishinzwe kubungabunga umutekano w'abanyarwanda harimo n'uwo mutekano ekonomiki abanyarwanda badafite kubona inzego z'u Rwanda zifite inkiko zikora ntibafate abo bayobozi bafata ibyemezo nk'ibyo ngibyo bibangamira abanyarwanda ngo babibazwe mu nkiko
abadepite bakicara bati bagakoma mu mashyi ngo ibintu nibyo izo system ntago zibaho mu byukuri ntago bibaho byo ntago ibintu bibaho birababaje cyane ariko rero amateka azabibaza abantu bose babikora ubwo nubwo tugomba gutegereza tukicara tugategereza igihe amateka azabibabariza amateka bishobora kuba nejo kandi hari igikorwa se kugira ngo ibikorwa nibyo ngibyo icya mbere cy'abanyarwanda ntibazemera kwicwa n'inzara niyo mpamvu abantu bagomba kuba triple bakavuga bati ibi bintu byari bisanzwe bikorwa bibi cyane bihari hiyongereho ibi ngibi trosetro akarengane karengeje urugero abanyarwanda bazi ubwenge kandi abanyarwanda muziko bacaceka bakihangana ariko abanyarwanda mwabonyeje ubundi ikintu byaturutse bikavamo genocide reka twishime ko tuvuge duti wenda ejo bundi bituruka bizaturuka bivamo ikintu cyiza atari kuvamo impfu z'abantu ariko biriya bintu aho bigeze rwose ntabwo abanyarwanda bazabyihanganira indi shonje ntabwo itekereza tuzahura ubutaha tuganira urakoze Major Micombero ariko hari igihe hari ibyo twavugaga nyine bishobora kuba byaragiye bigaragara ko u Rwanda n'ubundi ruzashyigikira ikintu cyose kizadestabiliza Congo hari nka passage usanga tutazi nk'igihe nkunda igihe cyankunda uriya musirikare ubu ngubu uri Ntaganda abo bantu urabazi igihe babaga mu Rwanda ntago mbazi ku giti cyanjye ntago mbazi ku giti cyanjye ariko babaye mu Rwanda ukirimo batubwira ngo nkunda ngo bamujyanye mu Rwanda histoire ya nkunda igihe yatangiraga umuntu yabonaga hari wenda ko bishobora kuba biri mu gutegura ibindi bigiye ko birimo ku ngubu commentaire nakora nazikora nk'umuntu nk'umunyarwanda usanzwe kuko icyo gihe ntago nari mfite mu byukuri ntago nari mbazi d'abord kugira ngo usibye ntambara zabayeho mbere ya 2006 nyuma yaho kugeza ejo bundi mpunga amakuru nakurikiraga nakurikiraga nk'umunyarwanda usanzwe analize nakora analize yabisanzwe gusa icyo mvuga ni iki nuko mu byukuri imitwe nka za M23 za CNDP sinzivugira nibyo nsoma mu banyamakuru utangazamakuru ni analize tuganira n'abantu bagenzi bacu tuganira ibibazo by'iwacu ngo bose twahunze buriya ubwonko bwacu baburi wacu ntabwo twahara ikigaragara nuko ibisobanurwa ko ziriya muvuma zigenda zivuka mu guharanira uburenganzira bwazo ni ukuvuga ngo abanyarwanda muri Congo abarondofone nkuko bivugwa muri Congo nta burenganzira bafite bagahitamo kubuharanira bakoresheje intwaro none umuntu yavuga ati hakabanje kuganira gushakisha uburyo muri Pacific bwananirana hagakurikiraho uburyo butari Pacific kuko buriya ngira ngo n'abatekereje izo etape kugira ngo abanze uburyo buri Pacific no ku buryo buri Pacific mu by'ukuri ugomba kubikuzwa gushyira iruhande icyo ni cyambere kandi iyo mwatangiye kurasana n'umuntu ntaguma mu kiganiro ibintu neza icyo ni kimwe ikindi ni uko bagiye bagaragaza yuko leta ya Congo ntago bayibonamo iyo mvuga leta ndavuga system politique yako ntago bayibonamo ese mu by'ukuri ibyo nibyo barwanira icyo umuntu yakwibaza biri regretable ko wenda batacye mu buryo buri Pacifique kugira ngo bakurikirane ubwo burenganzira bwabo ariko se ubundi nibyo barwanira nibyo bashyira imbere ariko ntago hari leta nibyo barwanira bari abantu njye nakwita yuko ari abantu ni abarandofone wenda harimo n'andi moko nkuko bivugwa abarwandofone ubwo ko ari abanyarwanda bari bavuga abanyarwanda bavuga ururimi rw'ikinyarwanda reka tuvuge ko ni iki tubona abarwanira ubu ngubu hari icyo mfite ubwoba impungenge nako nuko ibigaragara nuko ntabwo ibyo bintu ari byo barwanira koko bari abantu bashobora kuba ari ibikoresho bya leta ya Kigali simpamya ko bafite vision bafite processus ama etape anyuranye bageza kuri iyo vision sinzi niba bicara bakadesida kuri destine yabo ariko amakuru tugenda twumva nuko ibintu byose bitegurirwa mu Rwanda nuvuga ko nta initiative bakora u Rwanda rutabanje kuyemera urumva birababaje kuko niba intambara abana b'abanyarwanda bapfiramo niba intambara aba barondofone bapfiramo niba intambara abaturage b'abanyekongo bagenda ba victime bayo impunzi zivamo kaka kandi zigira ukuntu zingana muragenda muzibona ukuntu zinjira mu Rwanda no hirya no hino zigenda zigira ubuzima bubi
ibyo ni ibintu mu byukuri nyasanga bikomeye cyane ahubwo ugasanga kibabaje nuko ntabwo ubwo burenganzira bwabo nibwo bugaragara mu bivugwa ariko mu byukuri hari realite ibiri hariya nuko bari aba iriya miturwanira muri Congo iri manipule n'ubutegetsi bwa Kigali no kwigobotora ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ese major mucombero wemera ko ikintu bita FDLR kiriho niba FDLR ziriho wumva nazo zigizwe n'abana cyangwa n'abanyarwanda bagombye wenda nabo kuba bajya mu Rwanda FDLR irahari FDLR irahari wenda sinajya muri Congo nkuvuga intinzimo XYZ irahari iri muri Congo FDLR njye nyumva kuva 94 kugeza ubu wenda 94 yitwa gukundi kundi nakuvuga ko umuntu ari muri FDLR icyo gihe 94 hashize imyaka ingahe kugeza ubu ngubu baviva mu buzima bumeze bute abo bantu twakwita FDLR cyangwa twakwita original bano ntatkate barimo bangana iki iki ni cyo umuntu agomba kwibaza yurebye imyaka ishize abo bantu n'ubuzima bagiye baca mu buzima bw'intambara n'ubuzima bw'ishyamba ntabwo ari ubuzima bwiza abatari abasaza bashobora kuba bamwe baranashaje bagapfa ariko FDLR irahari nkeka gushobora kurimo n'abana b'urubyiruko bafite imyaka 20 18 25 nkeka ko bashobora kuba atari abana bayigiyemo batari donc badapwiza FDLR mbese bayigiyemo mbere ya 94 abo bana n'abanyarwanda aho bana se n'abajenosideri nabo umuntu yabyibaza aho bana se basize bahe ku Rwanda bakiri bataravuka bamwe muri bo cyangwa bakiri batoya ibyo ni ibintu by'abantu ba discuter ariko FDLR irahari iri muri Congo nko bivugwa ifite uburenganzira bwayo ifite ukuntu guharanira nkamwe se mu ishyaka ryanyu RNC nk'ubu wenda ari mwebwe mu mufasha ubutegetsi FDLR mwayigenza mute FDLR nyifata nk'abana b'abanyarwanda bafite uburenganzira mu gihugu cyabo nuko ngiye mbibona nta kindi ko hari amakuru avugwa se ko mushobora kuba mukorana na FDLR ibyo bintu byaba ari byo cyangwa murateganya kuzakorana nabo ntabyo nzi kuko ntabwo nta FDLR dukorana nta RNC ntayo nzi mu gukemura ibibazo by'u Rwanda duherutse guhurira mu nama yigaga iby'imishyikirano yahuza abanyarwanda iyo uwo muti urawemera wumva uko bimeze ibiganiro bihuza abanyarwanda byakemura ikibazo kiri mu Rwanda nta utashyigikira ibiganiro hava akagera ibiganiro byose biri franc ndasubira iryo jambo riri franc ibiganiro byose bibwizanye kuri biri pacifique bishakisha umuti kibazo by'abanyarwanda nta utabura kubishyigikira ariko mu gihe mwari muri FPL ntabwo ibyo biganiro mwabyifuje byaratangiye ariko ntabwo mwaritse ngo bikomeze warabibonye accord de paix ntiyagiye mu bikorwa nabyo turabinenga kandi we yagatanze umuti ku bibazo byari biriho icyo gihe none se urabona twagombye gukomeza gusa uwo muti w'ibiganiro hagati y'abanyarwanda cyangwa se hateganywa n'ikindi gipande cy'ingufu nk'uko nyine muri muri FPL mwabigenje njye nemera resolution pacifique de conflit nemera iteka ko abantu bagomba gushakisha ibisubizo by'ibibazo ku buryo bw'amahoro icyo nemera intambara irahenda intambara abantu barapfa yemwe nabo haranira uburenganzira bwabo bagapfa ibyo nta bintu wabyifuza intambara irahenda ntabwo ubushobozi bwashoboka ariko icyangombwa ni iki reka abantu bicare hamwe niba bafite abantu bose bafite ubushake bari trefra bashyire hamwe baganire ikibazo cy'u Rwanda kizabonera igisubizo niyo mpamvu rero initiative yose iri pacifique iri franc nta utayishyigikira urakoze micombero keretse niba hari ikindi waba ushaka kubwira abatwumva cyane cyane abakiri bato nkawe icyo navuga navuga ibintu nka bibiri icya mbere ni uko trose tro abanyarwanda bako cyane cyane urubyiruko nkatwe n'abanyarwanda muri rusange babujijwe uburenganzira bwahohoterwa kuva kera noneho hariyongera n'ibi byose bituma bagenda bishyura fagitire y'ibintu bataguze ndashaka kugira ngo abanyarwanda rwose mu by'ukuri ibintu babyamagane babyange icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri nshaka kuvuga mbwira urubyiruko tujuru
muri ibi byose tunenga Rwanda hari n'urubyiruko rufitemo uruhare nabo bana b'abasirikare nabo nakora mu nzego z'umutekano nibo bari mu Rwanda bapersecuta abavandimwe babo nibo boherezwa cyangwa zoherezwa imyigaragambyo boherezwa mu myigaragambyo bakabrutaliza ababo nibo ndetse banohereza mu mahanga kuduhiga hirya no hino agira ngo abo basore ibyo bintu nibabyanjye hato igihe kitazagera bagatangira bakavuga bati ibintu baradutumaga ntabwo mu byukuri umuntu yagutuma ikintu kitemewe n'amategeko ubona ko ari ikintu kiri manifeste ama illegal n'amategeko aranabiteganya ikintu kibangamira ubuzima bw'umuntu kujya kwica umuntu mu mahanga yewe reka tuvuge dute ndi mu Rwanda nabyanga atinya kuba mwica ariko se wageze hanze bakoreje kwica abantu wabyanze nayo mpanga ukigumira ugasaba n'ubwo buhungiro so ntabwo mvuga ngo abantu bashyire mu gihugu bahunga ariko abantu nibura bagire courage kwanga ikintu kibiho kiba kikagera baba ari mu gihugu imbere baba nabari mu mahanga hari zo ntore twumva n'abavandimwe bacu ngenda nazumva ngo no mubirige intore ngo nizo ngo ziba ziri ku ya mbere zihiga abantu ariko nge nta ntore ndahura nayo ngira ngo duhuye nayo twabyina kuko rwose abana niba byanjye abana b'abanyarwanda niba byanjye rwose nicyo nasorezaho nk'itangamuzamakuru rero mujye mugira kuraje kugira ngo ibi bintu mubiganire n'abantu abantu babiganire rwose kandi bagamije kugira ngo bashaka umuti w'ibibazo biri muri iki gihugu cyacu ariko cyane cyane mujye munaganira n'uri ruhande hari ambasade y'u Rwanda ahangaha muhigire mu mvugo batekereza ibintu barabyemera bavugaho iki aho mushoboye kumva abaminisitiri batembera muri iki gihugu tukumva bahageze mujye mubegera muganire nabo kugira ngo ibyo bintu byose bijye on record kugiye n'ikizagera buri muntu wese azabazwa icyo akaba yakora atakoze ariko Micombero ugomba kuba urimo gusaba abantu wenda ibintu bitazaborohera kuko nka mu iki gihe hari ibyo mwabonye bitagendaga neza mwari mu myanya ikomeye harimo abasirikare bakomeye bafite ingufu bafite n'inshuti aho ngaho imbere ariko ngeha ko namwe mutabishoboye kugira ngo mu mwange ibintu muri mu gihugu reka ngiye ngo urugero rworoshye anyese ngiyewe ibintu nari mfite imbaraga mu bushobozi bwanjye narabirwanyije binyuranye rwose ingaruka warazibonye n'isi ngizi ariko rwose nge ibindeba abo twakunye muri ministeri y'ingabo batari manipire uzababaze hari ibintu byinshi cyane ntemeraga hari ibintu byinshi cyane byagendaga nabi nahinduye kuva nke n'umucamanza ye natangiye mu rukiko rukuru rwa gisirikare mvuye muri kaminuza yanjye i Butare mbo umucamanza nishimira yuko na contribute ku buryo bugaragara kugira ngo nibura minimum y'amategeko yubahirizwe muri uru rukiko ibyo ndabyishimira ngeze muri ministeri y'ingabo nkaba directeur wa administration d'affaires juridiques umuyobozi w'ubutegetsi n'amategeko nge nishimira inkunga natanze mu ivugururwa ry'amategeko nyuma yagiye avugururwa agasubirwamo sibyo nge na rwose inkunga nakabaye ntanga narayitanze ibintu nagombaga kuba na provoka changement yabyo ibyo nshobora narabihinduye ibyo ntashoboye ariko nge rwose ku mutima wanjye ibyo nagombaga gukora narabikoze sibyo kandi ahamya yuko n'undi wese babwiye gukora ibintu bitari byo akabyanga yahangana n'ingaruka zabyo oya nuko nyine nkuko twabivugaga hari ikintu kitwa gutekinika mu Rwanda bagutekinikira dosiye bakakubwira ko ufite ingengabitekerezo ya genocide nabyo twoze tubivuga kare ubu nyine ugize icyakora wese cyavuga kitishimiwe ni ingengabitekerezo ya genocide ni genocide yakorewe abatutsi hari igihe ngero nkavuga nti se abari mu bwoko bw'abatutsi icyo kintu bumva kibahesha ishema ko buri gihe ikintu cyose kibaye bahita bagaruka batekinika bavuga ko ari genocide yakorewe abatutsi twanze ariko reka ngusubize kuri icyo kibazo nta kibazo nkeka ko nabo bantu muvuga ngo baba babyishimiye cyangwa batabyishimiye umuntu wese ufite humanite etri nawe akagera turekeye no kuba umuhutu cyangwa umututsi umuntu wese aba akagera yaba umututsi yaba umuhutu yaba umutwa ntabwo ikintu kigayitse cyangwa gisebeje yakishimira yee nicyo gisubizo umpaye ariko ntabwo wenda sinyumvise neza kuko hari nagusobanura niba kidasobanutse nyine wasobanura kuko kuba buri gihe urebye hirya urebye hino muri tekinike isi bakora ni ukuvuga ngo afite ingengabitekerezo ya genocide yakoze genocide
yakorewe abatutsi hari igihe mvuga nti ese iyo ndirimbo yo ntizagera aho wa mugani wendi kanasaza ku buryo ibintu bibabaje bigende bibadiriwe mu gata umwanya wabyo ibyo bintu birababaje ari ugutekinika yo madosiye byitirirwa ngo ingengabitekerezo ya genocide hari n'andi madosiye menshi atekinika yo rutanazi menshi rwose atari n'ibigendero bya genocide mu by'ukuri umuntu ufite wese ingengabitekerezo ya genocide uwo muntu yakabaye ayiryozwa agahangwa n'amategeko reka gusa icyo kintu wita ideoloji ntikibe arme cyangwa intwaro ikoreshwa na sisiteme gucecekesha umuntu wanze kugira ngo umukandamize cyangwa wanze kuvuga rumwe n'ibibi wowe ushaka ko avuga donc icyo kintu kuba instrument de persecution birababaje cyane ariko nka ideoloji genocide ransoa ihanwa n'itegeko n'amategeko mpuzamahanga ni ibintu mu by'ukuri bigomba guhanirwa ariko bibabaza ryari ni igihe witwaza ibyo yewe ni na dosi isanzwe ariko uzi ko buriya umuntu ashobora kuza umuntu ashobora gupfa mu karere runaka abantu bakishyamwa bakagushinja ko wishe umuntu kandi utaramwishe abagabo bane batanu bakicara bagakora inyandiko mvugo bakabyemeza ugakatirwa ukajya uganira gushuka burundu donc ndakwereka ko le systeme hari amafaye tekinike ifite ariko akaba n'amafaiblesse ashingiye ku kuntu iteyeyo ubundi dosi ijya mu rukiko mu by'ukuri yakwemo ibimenyetso binyuranye cyane ntabwo tuza kujya mu bintu byo gushinja ibyaha cyangwa gukora amadosiye penali ntabwo buhamya gusa buhagije kugira ngo umuntu akatirwe cyangwa cya kimuhame hariho ibimenyetso scientifique byinshi cyane bibaho niba umuntu yapfuye hari za laboratoire scientifique zigomba gukora ibintu runaka bikajya muri dosiye ntabwo ari ubuhamya ndashaka kwereka yuko noneho abantu utemanyaje ku cyaha cy'ingengabitekerezo n'ibindi byaha binakorwa temanyaje zishobora kuba zifite ukuntu zibogamye niyo mpamvu iyo hari inzego zikora neza zikoresha ubwo bushobozi bwose tekinike buhari bikajya muri dosiye iyo hari umucamanza utabogamye wubahiriza amategeko akohereza umutimanama we afata ibyo bintu yabishyize hamwe akabibyazamo ukuri yagukatira uburyo bwo kunenga icyemezo waba uhari ni ukujurira waba icyemezo cyishimiye biba ari mahire ariko ikibazo ni uko le systeme yarapfuye kuva ku bugenzacyaha ubushinjacyaha ubucamanza byose bifite ibibazo byose byabaye politiki urumva ibyo nabivugaga nyine mpereye nko ku umuntu mushayidi mushayidi wabaye aho akaba agapfusha ababyeyi be n'umuryango we hafi wose ariko kubera ko atavuga rumwe n'ubutegetsi mu birego arebo hakaba harimo nawe ingengabitekerezo bije regretable mushayidi mu by'ukuri ntabwo ndi komante dosiye ko ntabwo nyizi ariko ikigaragara ni uko ibintu byinshi aryozwa bishingiye ku kuba ataravuze rumwe na leta none se abataravuze rumwe na leta ndetse bakanayirwanya benshi ntibari muri iriya leta abana arashe bagafata imbunda bakarasa ubuse iyo FDL bavuga ngo barakurikira muri Congo simbo nitashye rwarakabije umuyobozi mukuru wa serivisi ya prison urumva n'umuyobozi mu bajenosi ntigutufatwa akaba ari aho ngaho abo yayoboraga baza kubera ko wenda babwiye ngo batebe bakakwangira ukabafatira ku rugamba ukabashyira mu nkiko kandi abo yayoboraga ari aho ngaho ari mu buyobozi simvuga ko rwarakabije afite ibyaha yakoze ariko ibikorwa byabayeho bigomba gusobanuka urumva niba ari umwere akaba umwere simvuga ko ari umunyacyaha kuko ntabwo ngenda urukiko ahangaha ariko mba mvuga nti ndafata concept general system iragufatika kugira umunyacyaha kuko yabishatse kuko bifitemo inyungu umunyacyaha ntigire ikimuryoza murakoze rwose ndumva mugeze neza kuri ku bisobanuro byinshi muduhaye cyane cyane inama mugiriye urubyiruko turabashimiye Agnes nanzuye murakoze